mbahaye ikazi mwe mwakoze subscribe kuri Sowa TV nawe utari wakora subscribe uyu ni umwanya mwiza wo kugira ngo uyikore kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro Sowa TV izajya ibategurira muri aka kanya rero tugiye gutangira inkuru y'ubuzima bwa Tumushime Sifa wavukiye mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Ngoma umurenge wa Sake akagari ka Gafunzo ikaza kurangira agiye ikuzimu rero ndagira ngo nkushishikarize kumva iyi nkuru guhera ku gice cya mbere kugeza ku cyanyuma kandi gusaba ko wakora subscribe ku muntu wari wese utari wayikora kugira ngo nituzajye dushyiraho ibindi bice nokazajye ucikwa. Amazina yanjye nitwa Tumushime Sifa, nkomoka mu ntara y'Iburasirazuba, akarere ka Ngoma, umurenge wa Sake, akagari ka Gafunzo. Ndi umwana wa kabiri mu muryango w'abana batanu, abakobwa batatu, abahungu babiri. Aba ndi uwa kabiri ariko abandi bavandimwe batatu baje gupfa muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, nsigara njye na musaza wanjye umwe, abandi batatu barapfuye, uwo musaza wanjye wasigaye yari imfura yo mu rugo mvuka mu muryango ukennye cyane. Nabayeho mu buzima bukomeye ndetse mudashobora no kubyiyumvisha. Iyi nkuru yanjye niba udafite umutima ukomeye cyane nkubwije ukuri kutayumva umwanya utarazenga amarira mu maso yawe. Ubu tuvugana ababyeyi banjye nta bakiriho barapfuye batureze neza mu bushobozi buke bari bafite. Kubera ko umuryango nta bushobozi wari ufite navutse nsanga mama wanjye akora akazi ko guhingira abantu bakamuha amafaranga. Ikizwi nko guca inshuro. Naho papa wanjye yahomaga amajerekani ndetse akanahoma amasafuriya. Ndabyibuka neza naho twabaga twari ducumbitse mu nzu y'umugabo witwaga Viana. Iyo nzu yari ifite ibyumba bibiri na saro ariko ishaje cyane bigatuma mama buri kwa gatandatu atanga umubyizi kugira ngo dukomeze kuyibamo. Ndabyibuka neza icyo gihe nigaga muri primeri mu wa kane mu kigo kigafunzo mu murenge wa Sake. Ariko kubera ubukene mu rugo twari dufite nambaraga konto n'ishuri ariko yaracitse ku kibuno nuko nkarenzaho umupira kugira ngo batagenda banseka abo twigana kubera ko ikanzu y'ishuri hari huzuyemo ibiremo byinshi cyane. Ndetse nagiraga ikaye ebyiri gusa kandi twarasabwaga kuzana amakaye agera ku icyenda ariko kubera ubuzima twari tubayemo nkazana biri gusa nkandika mvanga amasomo. Muri iyo minsi rero musaza wanjye nawe yigaga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza maze aza kuza gukora ikizami cya leta gisoza amashuri abanza agira amahirwe aranagitsinda ariko ntiyabasha gukomeza nk'abandi bose. Ndabyibuka neza ubwo nari mvuye ku baturanyi nageze mu rugo numva musaza wanjye witwaga Deo arimo abwira mu rugo ngo avuye kwireba asanga yatsinze ikizami cya leta none ngo arashaka minerivare yo kujya segonderi. Narindi hanze ariko numva umutima wanjye wuzuye ibyishimo byinshi cyane ariko mita nibuka ubukene twari dufite numva nuzuye agahinda kuko ntatekerezaga musaza wanjye atazigera yiga kubera ubukene twari dufite mu rugo. Nakomeje kubumviriza mva papa avuga ngo Deo nakumenyeshaga kutazakomeza kwiga kubera ko tutabona amafaranga yo kukurihira amashuri yisumbuye na mushiki wawe twaranamuburiya yo kugura iniforome. Ibyiza rero ngwino wicara ahubwo nkushakira ikoroshi ujye udoda inkweto mu isoko ry'Igafunzo. Ngiye kumva numva musaza wanjye aravuze ngo rwose mugerageze mushaka amafaranga nige ngo sinshaka kudoda inkweto kandi nzi ubwenge. Narabyumvise numva agahinda karanyishe cyane ko nari nsanzwe. Nzi neza ko musaza wanjye ari umuhanga cyane ndetse ntiyarenzaga n'uwa mbere mu ishuri. Nuko mpita ninjira kubareba mu nzu nta ntebe twagiraga ahubwo habagamo amabuye n'isekuru n'ijerekani. Mbona mama yicaye ku ibuye na papa nawe yicaye ku ijerekani musaza wanjye yicaye ku isekuru. Ariko musaza wanjye ari we Deo yari yubitse umutwe mu maguru yabuze icyo yakora mama nawe yari arimo kurira akazajya yipfuna buri kanya. Nuko rero ku bukeye bwaho musaza wanjye yarabyutse nk'uko bisanzwe aragenda nta kuvuga mu rugo baramushaka baramubura.
ariko nyuma aza kuza kujya kwa shangazi wanje wari warashakiye aho bita Jarama. Agiye kumusaba ko yazajya mutangira amafaranga y'ishuri. Nuko hashize iminsi ibiri tumushaka tumubona agarutse nanone nta kuvuga, nuko ndamwegera ari kumugoroba mubaza hamaze iminsi, nuko ambwira ko avuye kwa shangazi wanjye. Nahise numva nuzuye akanyamuneza cyane ko nari nsanzwe nzi ko shangazi wanjye afite urugo rukomeye cyane, ndetse wenda azamurihira amafaranga y'ishuri. Muri ako kanya sinigeze nizera amagambo yambwiye. Yagiye kwa shangazi abatekerereza ukuntu yatsinze ikizamini, nuko bamubaza icyo yifuzaga ko bamufasha, nuko ababwira ko bamugiriye neza bamurihira amashuri. Nuko bamusubiza bamucira umugani ugira uti: ntago nubakiye imisure ngo nzishingire n'imirizo yayo. Baranamubwira ngo ahawe icumbi ry'iminsi ibiri gusa ataha asubira iwabo, kuko ngo ntago bamubyaye ngo bamurere. Yamaze kumbwira ibyo bintu numva nuzuye agahinda kenshi ndetse n'umubabaro mwinshi. Gusa kubera ko icyo gihe hari imvugo yakoreshwaga igira iti: abakire si abantu. Muri ako kanya nibuka n'ukuntu ku rusengero twasengagamo bakundaga kudusomera inkuru ya Gahini na Beri, ukuntu yivuganwe n'umuvandimwe we Nkanswe twebwe duhemukiwe na mushiki wa data. Nuko akimara kuntekerereza ibyo bintu byose ahita ambwira ko ntagomba kubibwira mama. Nuko mu gitondo haje umugabo witwa Paul mu rugo, aje kwahira ubwatsi ahantu twari ducumbitse azana igare. Nuko musaza wanjye yamusaba umunyenga afunzo, amanuka ajya ku murenge wa Sake. Ariko ageze mu nzira za kuza kunyerera ku kabuye imbere yaho bitaga kwa Rujigo, ati: nkwete imwe. Abantu bose baraho mu muhanda bakomera ngo agiye gupfa. Ababajije impamvu bavuga ko umuntu wese utaye inkweto ari ku kinyabiziga icyo ari cyo cyose aba yenda gupfa. Nuko araza arabintekerereza mubwira ko nta kibazo ari abantu bagira ngo bamutere ubwoba nk'uko bisanzwe, ariko ndamubwira ngo aze kuza gusenga Imana acyaha abo bazimu. Nuko bukeye bwaho mama yari atetse igikoma, ndabyibuka neza cyane, hari ku wa gatandatu. Nuko papa byuka ari guhoma bote z'abantu bari barajije mu rugo. Mama nawe yari ari guteka igikoma nk'ibisanzwe, nanjye ndimo nkubura mu rugo. Nuko musaza wanjye abyuka nk'ibisanzwe abwira mama ngo arashaka igikoma cyo kunywa. Mama yaramubwiye ngo ntikirashye. Muri ako kanya numvise ibintu bimbera urujijo. Numvise musaza wanjye Dewo abwira mama ngo arashaka igikoma. Mama nawe aramusubiza ati: igikoma ntago kirashya. Nuko musaza wanjye abwira mama ati: rwose ndagishaka, hari ahantu nshaka kujya, kandi icyo gikoma nicyo ntegereje kuko nicyo cya nyuma ngiye kunywa mu buzima bwanjye. Ubwo papa yahise amubwira ati: ngere gukunga nuko ntiwakagombye kunywa igikoma, ubundi nta musore wo kunywa igikoma. Akimara kumubwira ayo magambo yose papa, nuko musaza wanjye aramusubiza atirega: nanjye nababwiye ko ari ubwa nyuma, ahubwo mama ndabona atinze kurangiza kugishigisha, reka nigendere. Muri ako kanya rirafataho gake aranywa, yanahise agenda. Nuko kubera ari njyewe muzuraga nawe, nahise mwegera mubaza aho agiye. Nuko arambwira ngo agiye aho bita Nyabuhoro, iyo yari inzira ijya ku kiyaga cya Sake. Iri ni iherezo ry'igice cya mbere, ko najyanwe kuzimu nkamarayo imyaka 7. Kugira ngo rero utazacikwa n'igice cya kabiri, ku muntu utari wakora subscribe ndagushishikariza gukanda subscribe, kugira ngo nidushyiraho ikindi gice cya kabiri uzahita ukibona mu buryo bukorohe muri notification. Kandi ndabashimira cyane abantu mwakomeje kubana natwe, ndetse kandi mukanatwereka ko mudukurikiye. Mukomeze rero mukore like, mutange comment ndetse na share ku bandi bantu bose, kugira ngo ubutumwa bugere kure. Murakoze.